Byiringiro Lague yafashije Polisi gutangira neza shampiyona. Ibitego bibiri bya Byiringiro Lague byafashije Polisi gutsinda Rutsiro FC ibitego 2-1 mu mukino w'umunsi wa mbere wa shampiyona wabereye kuri Pele Stadium. Polisi yatangiye umukino isatira ishaka igitego cyabonetse ku minota 22. Umupira wahinduwe imbere y'izamu Byiringiro Lague akina n'umutwe afungura amazamu. Iyi kipe yakomeje gusatira ariko kuboneza mu izamu bikaba ikibazo, ni mu gihe indi yugariraga bikomeye. Ku minota 37 Byiringiro Lague yazamukanye umupira yihuta awuhindura imbere y'izamu ashaka Emmanuel Okwi, ariko umunyezamu wa Rutsiro itanga ishaka Jean Paul asohoka neza gushyira muri koroneri. Igice cya mbere cyarangiye Polisi yatsinze Rutsiro igitego 1-0. Ikipe ya Polisi y'igihugu yatangiranye imbaraga igice cya kabiri ikomeza gusatira, ariko Byiringiro Lague na Kwitonda Alebaka nibaboneze mu izamu. Ku minota 67 Mugisha Didier yatsinze igitego cya kabiri, ariko umusifuzi w'igitambaro agaragaza ko habayeho kurarira. Iyi kipe yakomeje gusatira. Ku minota 77 Byiringiro yakorewe ikosa mu rubuga rw'amahina, umusifuzi Uwikunda Samuel atanga penalty. Yatsinzwe neza na Byiringiro Lague, Polisi itangira gushimangira itsinzi. Rutsiro yazamutse yihuta cyane ku minota 80 yishyura igitego cya mbere ku ishoti rikomeye ryatewe umupira ukubita igiti kizamu ugwa mu mugongo wa Niyongira Patience uruhukira mu cundura. Mu minota ya nyuma Rutsiro yasatiraga cyane ishaka kwishyura igitego cya kabiri, ariko umunyezamu Niyongira akabyitwaramo neza. Umukino warangiye Polisi yatsinze Rutsiro ibitego 2-1 itangira shampiyona itsinzi iririmba itsinzi. Indi mikino yabaye kuri uyu munsi Etincelle yanganyije na Gasogi 1-1. Bugesera itsinda Gicumbi igitego 1-0. Mukura itsinda Musanze igitego 1-0. Ndetse n'indi mikino iraza gukomeza kuri iki cyumweru.